Congratulations. Hari abavuga ko amahirwe aza rimwe mu buzima, ariko hari n'abandi bavuga yuko iyo umuntu yiteguye neza amahirwe amwishakira. Uyu munsi reka tugaruke ku musore Enock Uwizeye uzwi nka Kagarara cyangwa se Ashton Small, wakoze amateka nyuma yo guhabwa impano itunguranye n'umunyamerika Ashton Hall. Ntabwo ari amafaranga gusa, ntabwo ari imodoka gusa, ahubwo ni inkuru igaragaza uko umuntu ashobora guhindurirwa ubuzima mu munsi umwe. Mu minsi mike ishize izina rya Kagarara ryari rimaze kwamamara cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko nta wari uzi ko urugendo rwatangiye ari ubutumire bworoshye bwari bugiye kumuviramo impano y'imodoka yo mu bwoko bwa Kia Sorento n'igishoro cy'amadolari 5,000 asaga miliyoni 7.5 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku 10 Nyakanga 2026 Ashton Hall ari kumwe na Ashton Small ndetse na Indian Ashton Hall bageze i Kigali mu Rwanda mu rugendo rwo kuzenguruka Afurika. Ntabwo yazanywe no gutembera gusa, yazanywe no guhura n'abantu bafite impano zidasanzwe no kubereka ko bashoboye. Umuntu wa mbere watumye yumva ko agomba kuza mu Rwanda ni Enock Uwizeye wamaze kwitwa Ashton Small, kuko ngo ari we watumye amenya u Rwanda. Urugendo uyu munsi rwatangiriye kuri BK Arena aho bakinanye basketball n'abari bahari. Bahuye na Rutambi hakurikiyeho amarushanwa akomeye arimo gukurura moto n'imbaraga z'umubiri. Ashton Hall yabashije gukurura moto ebyiri. Indian Ashton Hall aragerageza ariko biramunanira. Mu kindi gice cy'ayo marushanwa Kagarara yerekanye ko atari icyamamare ku mbuga nkoranyambaga gusa, atsinda Rutambi mu mukino wa pompage cyangwa se push up. Ibi byatumye abantu bongera kumwemera nk'umwe mu bantu bafite imbaraga zidasanzwe. Bavuye kuri BK Arena berekeza kuri Stade Amahoro, nyuma bajya kuri Zaria Court aho bahuriye na Mudahigwa Emmanuel uzwi nka Fils, nawe wamaze kwita Ashton Big. Ariko ikitari kizwi na buri umwe nuko hari hateguwe surprise yari guhindura amateka ya Kagarara cyangwa se Ashton Small. Mu masaha y'umugoroba bageze muri Kigali Universe, abantu bari benshi, kamera zifunguye, telefone zifata amashusho, mu gihe Kagarara we yatekerezaga yuko ari igikorwa gisanzwe cyo gusabana n'abafana. Ashton Hall yahise amutungura dore yuko yaje anamupfutse ku maso imbere y'imbaga y'abantu, maze amushyikiriza urufunguzo rw'imodoka ya Kia Sorento, maze amuha sheke $5,000 by'idolari asaga miliyoni 7.5 z'amafaranga y'u Rwanda. Ako kanya amarangamutima aramurenga Ashton Small kuko yaratunguwe n'Imana atigeze atekereza ko yakwakira. Ariko ikibazo abantu benshi bibajije ni iki: kuki Ashton Hall yahisemo Kagarara cyangwa se Ashton Small? Nyuma y'abantu benshi bari bakoze challenge bigana ibintu akora, ese kuki yabonye ari we yagenereye impano ifite agaciro nk'aka? Tutibagiwe n'abavuga yuko ibyo yamuhaye bidashishikaje, dore yuko Indian Ashton Hall uyamuhaye imodoka yo mu bwoko bwa Barabas. Igisubizo cy'iki kibazo kirahura urugendo rwatangiriye ubwo Ashton Small yerekezaga mu bihugu Ashton Hall yararimo aratemberamo muri Afurika. Nawe uzi ibyo bagiye baganira mu nzira, dore yuko hari na bamwe bavuga yuko kutamuhereza ibirenze nk'uko abantu bari babyiteze cyane ari uko yangaga ishyari ry'abantu bazakomeza n'ubundi bavugana. Sinasoza kandi nababwiye yuko Ashton Hall yishimiye u Rwanda cyane, yishimiye uburyo bamwakiriye ndetse n'uburyo ikirere cyaho kimeze. Njyewe gutegura iki kiganiro ndi Ishimwe Karibu. Iyi ni Dreamax TV, ndagushimiye wowe wakoze subscribe nawe utarayikora, kandi ko kanya ngo uyikore tujye tubana. Ciao ciao.